Ariko FPR ari kwitegura gutegura uburyo bwo kwikuraho abakiriya ba FPR ku ngufu twabishaka tutabishaka ariko turabakina amasaha kubona umuntu ashobora guhagarara amasaha atatu ategereje bisi kuba noneho rero hari bisi hariya biriya bibisi bijya binyibutsa hari zabo n'abapolisi donc ni leta yategetse abapolisi guteza ambutiyaje kugira ngo nyine abantu ngo binube ngo binube kuko uriya nuba yabonetse nuba yagaragaye abenshi Donc ubundi FPR irimo abantu bake cyane igizwe n'abantu bake cyane niba atari 10-20 niba atari 10 abo abenshi ni 200 kuri we abazi ibyo ukora ariko abivuga gutyo kugira ngo nyine aramire isaha kugurana njye mbyita kugurana amajwi yagomba guhabwa twagira mu gahabwa undi ariko biya bitora nyine no gutora ngo bakoretse birakorohera kora ko nta n'undi urayikenera ukajya kuyigura kubera iki kubera ko uratunze ngiye sintunze oya FPR yakuye ubumuntu mu bantu zazikije rero ni neza kuzakugererayo ko urimo kuva amaraso ikazongera mana mwana ibyo byo baravuga ninde ni iki twarya babaje ni bose abantu bose babaje muri FPR bavuga ko na mani usanga bagiyemo gutigita mugani wabyumva wore ngo batete hari umugabo uje ubivuga neza ati ngiye kubera ibyo bya FPR ntago ibikozwa ntago ibikozwa ariko ugomba kubikora bakunzi bacu no yacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongiye kubasuhuza aho muri hose abari mu Rwanda twongere tubasuhuze ndetse dusuhuze cyane cyane abantu badukurikira bari hirya no hino mu mpande zose z'igihugu zigiye zinyuranye turabishimiye kandi twishimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mwakoze subscribe like ndetse na share mwese mukomere uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa muri bubone mu kanya dusanzwe tuganira ku bintu bigiye binyuranye ni mukuru ari buze kwivuga turaganira uyu munsi ku bintu bigiye binyuranye hano mu Rwanda nyirango mubona ko ari umunsi mbega ibintu bigenda bihinduka umunsi ku munsi cyane cyane ibibazo bigiye binyuranye ku banyarwanda hari ibibazo by'inzara bihari biteye ubwoba njye narumiwe cyane ejo bundi nabonye ko hari n'abantu basigaye ugira ngo banawe mu butayu bumagaye ni byinshi ariko ukabona ari ibintu tujya tutari igihe abantu bajya bavuga bati mu Rwanda amaherezo ati gukora imyigaragambyo biragoye n'iki n'iki ariko ubona FPR ari kwitegura gutegura uburyo bwo kwikuraho muri rusange turaganira rero reka duhe ikaze bwana Bicahaga Abdul aze asuhuza abadukurikiye ubundi dukurikire dukomere dukurikire ibiganiro tugiye kugirana tubabwira tuti mushyire agatebe hamwe ubundi turebe dusesengure tuganire ku bibazo biri mu Rwanda ikaze rero murakoze cyane perezida Mwizerwa kuba munyakiriye kugira ngo tuganire ku buzima bw'igihugu cyacu ku buzima bw'abanyarwanda muri rusange nkaba rero nishimiye gusangiza abadukurikira abakurikira kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda iby'ubuzima nyine turimo bw'igihugu cyacu bukomeye cyane bukakaye murakoze cyane kandi tubushimire ko waje wavuze tureka tujye kureba uko umuntu ameze nyine tunaganire dukurikije uko tubona ibibazo bigiye bihari mu Rwanda aho twagiye duca mu nzira bimeze bite mu nzira ni akaga ni ibibazo nyine mu Rwanda nabivuze kera mbivuga kenshi kuri cano yanjye amateka nyakuri bigaragara ko mbese FPR ifite agasuzuguro isuzugura abanyarwanda gakabije njyewe njye nibaza nkavuga ni uburyo kuri FPR yatse abantu ubucuruzi bwose niyo ibufite ibikorwa byose ni ibyayo ariko njyewe ntangazwa n'ukuntu idashaka no gufata neza abakiriya bayo mu by'ukuri twebwe abanyarwanda twese turi abakiriya ba FPR ku ngufu twabishaka tutabishaka ariko turi abakiriya bayo noneho rero ikibabaje nyine ikintangaza kikambabaza nkabona ko FPR rwose ikabije gusuzugura abantu nabi ni ukuntu idashaka no gufata neza abakiriya bayo kandi mu by'ukuri turi abakiriya bayo iyo urebye ukuntu abantu barimo guhagarara muri mu magare bagahagarara amasaha n'amasaha kubona umuntu ashobora guhagarara amasaha atatu ategereje bisi kuba noneho rero hari bisi hariya biriya bibisi bijya binyibutsa hari imvugo y'intumwa y'imana cyangwa se igiswa bavuga ni nk'umugani uvuga ko
mbese ngo mu bihe bya nyuma hari ukuntu intumwa y'Imana ya ngo umusangira ngendo ya Umaru yagiye noneho agiye kunyuraho ngo bajye gusenga mu gitondo asanga intumwa y'Imana ngo irimo kurira ya irimo kurira cyane mbese ifite agahinda kenshi yibajije impamvu irimo kurira ngo noneho iramubwira iti subira mu rugo wawe noneho ugiye uteke imikatirindwi yigarurire hano umubwire aragenda ateka imikatirindwi amwereka inzira nyura mu ishyamba atiko binzinzi none icyo uzajya uhura nacyo cyose ntuzagira icyo uvuga ntuzagira n'ikindi ukora uretse kwicara gusa ukarya umukati wawe ukawurya ukawurangiza ugakomeza urugendo naho irangirira ugaruke ubwo rero Umaru yabigenje atyo araza amwereka inzira aragenda agera ageze mu ishyamba rwagati yabanje kubona nyine ngo ikinyoni inyoni irimo kusoma Korani neza irangije iramanuka irangije gusoma Korani iramanuka irya intumbi nanone y'inyoni iri hasi ntabwo ndi buvuge byose gukomeza kugeza ku bwa karindwi ku mukati wa karindwi aho yawumariye noneho na wa gatandatu yagize kwa gatandatu noneho ngo yageze ku ahantu ibona urutare runini noneho ngo urwo rutare rumanuka ho amazi yisukanuza cyane noneho ngo ikiyoka kiri munsi y'urwo rutare isoko imanuka igwa mu kanwa kayo ari cyarategereza igihe iri buhagire wapi arumirwa afata umukati we ararya ubwo rero nitwo ndashaka kubabwiraho ku cyambere intumwa y'Imana yamusobanuye ngo ni ku bihe byanjye bya nyuma aho abayisilamu zaba ari benshi bambaye amakanzu ubabona ko ari abayisilamu mbese ubona basa neza ariko bafite na Korani nyinshi mu mutwe ariko ibyo bakora binyuranye n'ubusilamu bitababuza kurya ibizirijwe bitababuza kwambura kurya zuruma bitababuza mbese gukora ibyaha kandi bikomeye ati byo ni mu bihe byanjye bya nyuma ati noneho bigeranye naho yamubwiye no kuri icyo kiyoka ati byo nabyo ni mu bihe byanjye bya nyuma ati kuko uzabona abantu benshi bazafashaka iby'isi babishake bagire na byinshi ariko ntabwo bazigira bahaga bazahora bashaka ibyongera bazarya karibwa n'akataribwa ibi rero mbigiye yombi bonye icyo kibisi ntabwo kiya gihagaho kigeze kirapakira kandi kiba muri gare nta mpuhwe bagira barapakira abantu bakuzura bisi bagakomeza bagapakira nka bisi nanajemo yabadupakiye cyane kubera ko hari no kuzuba ndavuga icyo kirekire twishije nanjye nayo ngendaho ko nkabona abantu ariko hari ahantu nagiye ejo bundi noneho mbona polisi iraduhagaritse iduhagaritse mbona baradusohoye bari bahagaze bose ngo tujye hanze babara umubare baravuga ngo yarengejeho abantu batatu bamuca 190 uwo mushoferi yavuze ati mpuye n'umwaku ntabwo ibintu byajyaga bikunda kuba urumva ko ngo nyine yanadutwaye biriya ntabwo byabihagarika sinzi uko byagenze sinzi uko byagenze niba urumva ni umushoferi uyatanga ntabwo ari nyiri kampani n'umushoferi bahombye kandi dushyira ku ntuza dushyira ku kisa abashoferi babirwanira kushyirwamo benshi kandi dushyira ku ntuza ku kamashini nicyo kibazo cyane nyine ntabwo ari inyungu z'umushoferi ziriya urumva nuko ubwo rero naje nabaje nyine umushoferi nabwiye umushoferi ni kuki uri kugenda dupakira cyane bikabije ntuburatumerera nabi cyane ushyiye buratwishe ati maze hajyamo n'abandi nk'aba ngaba mbese ubona nyine agishaka gushyiramo kandi kuko yakomeza ashyiramo rero ni ibintu by'ibibazo ku ngendo najyaga ngira ngo ni njye ubizi njyenyine ariko asigaye numva n'abandi babivuga n'amaradiyo noneho asigaye bivuga ko abantu bari gukererwa mu cyane bikomeye biriya bintu by'ingendo bimaze imyaka myinshi cyane ariko bikaba byaraje ahanini urebye nka nyuma ya 2005 kuko mbere ya 2005 ukuntu twabibonaga wabonaga ko abantu hari hakiriho za tagisi rusange nawe wari kwigurira tagisi ugeze agashyira mu muhanda ndetse n'umuntu ku giti cye yatwara umuntu cyane ariko iyo utwaye umuntu uri kugira ngo bagufashe ufashe umuntu w'inshuti yawe ukamufata ariya ku cyapa umubonye ukavuga nkanjye nyimanyuze nkavuga ni dore mwizerwa ariko amagarire mutwaye bahita bakwambika tekereza rwose ni ibyo bibazo nyine bya transport biri mu Rwanda ariko si Kigali gusa biri ahantu hose muri rusange birahantu henshi ni mu gihugu hose ariko
biga kubikirwa cyane na bya binini n'ibintu byo kwiharira twagiye tubivugaho byo bita monopole ku buryo umuntu umwe ashobora kwiharira ibintu by'abantu igihumbi bose bakabitwara ni ibintu byinshi ngira ngo ntago hari tubisesenguye n'abantu ubona ko byakwira bugacye tugenda twibaza ugabona tese leta iciyemo kabiri hari nk'ibice bibiri kubera iki se hari igice kimwe kigi n'ukuvuga ngo niba leta ibyira bireba ko mu Rwanda abantu baheze ku nzira irabireye Kigali no hirya no hino ariko se kubera iki dafata icyo cyemezo ngo yumve iby'abaturage bayibwira ariko se nge nigeze kumva nibyo nakubwiraga ko hari na maradio ariko nigeze kumva radio ejo bundi abantu bamabanariza bavuga bati ibyo byose ngo kugira ngo ibi bisi babizane gutya no kugira ngo bakoreho zira mini bisi zakoraga buriya buryo ngo bateje umanza ari musa nabivuga gahari na mugenzi we bari bari kumwe ngo bateje nibo bwabo n'abapolisi donc ni leta yategetse abapolisi guteza ambutiyaje kugira ngo nyine abantu ngo binubirize ambutiyaje noneho bazane buriya buryo babo bafashije abantu ngo bagiye ngo niba hagendaga amatagisi 10 ngo haze tagisi imwe izajya batwara bose bavuga ngo nibyo bizabyira ibyo uziribirika ko babishyiraho bavuga ngo ku cyapa ngo umuntu azajya iminota myinshi azajya ahamaga ahagagara ngo ni iminota 5 ariko ubu ngubu amasaha abiri n'uri muri gare uri ku cyapa ntago abizi kuko uri ku cyapa we uri kibi ku cyapa uri modoka uri modoka kubera kuko ntago bashaka kuba nta modoka ishaka kuba muri gare tujuje kuko nyine abantu baba isoko ni byayo kandi urumva ivuye muri gare yujuje abo mu nzira ntago yabone ihe wenda nk'izi minibisi zo iyo zujuje biba birangiye ibingibi nibyo nyine bigenda bihagarara urumva nabyo bikaba birimo risk donc bagenda bashyiramo mu mihanda ariko nabwo bikaba ngombwa ko gishobora kuva nk'iremera kugera mu mujyi ugasanga cyakurije nk'isaha yose kubera kugenda gihagara noneho n'abantu bagiye bahagarara rero bikaba ikibazo mu kazi urumva umuntu uhagaze amasaha 3 muri gare akajya muri bisi bagapakira iminota nk'isaha cyangwa iminota 40 ahagaze muri bisi nicyo kire niki akaza akagenda indi saha kugira ngo agere iyo ajya avamo mu kazi nta karaza akora iyo abagiye ku kazi rwose aba yananiwe pe nta musaruro atanga hari ikintu rero nanone ubona kiri kugaragara wenda twanibajijeho cyane n'abantu benshi bagibajijeho hari abantu bagiye bananyandikira bati nk'ibintu bivugaho iki hari nk'ifoto wabonye yakwirakwiriye ahantu hose sinzi niba nawe yarakugezeho iyo umuntu ushonje cyane izo zingira buri munsi niyo umuntu w'icyangugu werekanye uw'icyangugu mpereza telefone yanjye hariya ndebe ni umuntu uri icyangugu reka ndebe neza bari bari kuvuga bati arashonje cyane mbega ariko ukuntu babinyuzemo contexte babinyujijemo abantu badukurikira naramubonye umuntu waramubonye wagira ngo ni ba bantu bo muri ntuzi ushonje cyane bikabije ngo ufite umwumbati ngo ufite umwumbati ngo yashonje ngo niko aryaho ni ukuvuga ngo iyi foto ni umuntu wayinyuze hano ati birakwiye ko umuntu yicwa n'inzara kugeza aha aturanye n'abantu hari ubuyobozi n'amadini asenga imana uyu muntu nyine ngo avuka muri Kirimbi muhororo mudugudu wa Nyagacaca wamusuye ati afite umwumbati umwe mu gitaro uwo muntu yari umurebye ho ko mu by'ukuri ateye agahinda umuntu washyizeho iyi posti abantu benshi biba ntibanamuzi uyu muntu akora mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda akora mu nteko iki kintu rero hari umuntu wanyandikira arambwira ariko we yaranabinyandikiraga ati uyu muntu wari umuzi ko akora mu nteko sinari namuzi ariko naje gukurikira nayo nzaho ko nibyo ati ni gute nk'umuntu wenda nko mu nteko ampurisi wenda n'umuntu ukoramo uyu muntu ni umuntu wo kubwira abantu yuko umuntu niba ashonje yagombye kwitabwaho n'abantu muri rusange b'abaturanyi n'amadini wenda amadini ya wenda birashoboka ariko abanyarwanda yarambwiraga ati abanyarwanda ukuntu tubayeho tutabayeho ubundi buryo tufashanya abanyarwanda benshi bagombye kuba barapfuye ati ahubwo na hariya uriya tuye ahubwo bacunge neza wasanga abantu babo barashize kuko kugira umuntu agere hariya buriya bariya ni uwe baba babonye abandi baba barashize ati no kugira ngo abe ariho ahubwo buriya ahumeka ni uko hari abaza bakajugunya utuzi mu kanwa n'iki n'iki noneho akibaza ati se kuki bigera hano n'inteko ntibe yahamagara
niba uko iyo nteko ikorera rubanda kukidahamagara inzego zigiye zibishinzwe ngo zirebe zivuge zitu uyu muntu yagera hariya abanyarwanda bagera hariya ariko njyewe nta nubwo mbibona ko intego yagombye kuba ngo uyu muntu kuko uriya nubo yabonetse nubo yabonetse nubo yagaragaye abenshi naba bapfuye kandi ntibavuge n'icyabishe ntamenyekane cyangwa se uretse ko icyabishe cyaba cyamenyekanye ahubwo ntibijye nyine hagaragara hakaba abantu abaturanyi wenda bakaba babimbarabizi kimwije ariko hakaba hatabonetse umuntu nkongongo mu byo yamufata yatanga nk'ayo makuru kuri uwo muntu rero ni ikibazo ubundi nagira ngo mbabwire abanyarwanda ko FPR ntago ibi ngibi bishishikaje ngira ngo nose ntago ubona abana b'inzererezi bajya bafunga ngo ni inzererezi nose muyobewe ko bariya abana mu gihe imbere ya FPR hari ibigo byabo by'impfubyi byabaga birera bariya abana bakabishyira mu mashuri bifite abantu banize bakabarumva neza ariko babafata bakabajyana bazarindwa n'abasirikare barumva ngo ibyo byose rero ni ko FPR yabishatse ntago ari kuvuga ko ari ibyananiranye niko FPR yabishatse kuko FPR yo ibiramutse ibishatse mu by'ukuri nta muntu wakwicwe n'inzara kuriya mu gihe nyine muri FPR izi neza ko hari abantu bamwe bafite amatiriyari none se ko nk'uyu muntu wabitangaje nk'urugero nk'aba bantu uzi ko abantu bari mu nteko benshi ni pro FPR sibyo kuko ntabwo uyu nguyu nibura si n'uwo muri Green Party wenda niyo ijya ivuga iti turi opozisiyo kandi kuko ikagira ibintu yiyopoza tuvuge ko uyu nguyu ari muri FPR nk'umuntu wo muri FPR uvuga nk'ibi ngibi ni ukuvuga FPR biri kubwira ndengwa bari bubikemura muri rusange ariko nagira ngo burya nkubwire buriya FPR ubizi neza ko abantu bose bari muri FPR buriya donc ubundi FPR irimo abantu bake cyane igizwe n'abantu bake cyane niba atari 10-20 niba atari 10 abenshi ni 200 abenshi ntibarenze 200 abandi bose ubona burya ni abakozi we nyine bakabaho neza kubera ko ari abakozi bahembwa none nk'uyu biba byamurenze se buriya kugira ngo muri FPR hari abantu batemera ibya FPR kandi bavuga ko bari muri FPR barimo benshi cyane nturumva neza kugira ngo usubize ikibazo cy'uwo muntu nk'uyu muntu uba watangaje ibi ngibi akiyemeza kuko uyu nguyu nk'ubu ngubu uramutse umuhamagaye nkabica hagati duhure cyangwa se tuganire cyangwa se iki yakwita umwanzi w'igihugu impamvu akwita umwanzi w'igihugu aba afite ibyo arengera ariko kuri we abazi ibyo ukora ariko abivuga gutyo kugira ngo nyine aramire isahani ariko mu by'ukuri azi ibyo urimo ukora ukuri cyangwa se byaba ari impamvu kuko urabona nko mwino minsi turimo twegereza ibihe by'amatora uzi ko umwaka w'amataha si umwaka utaha usaba amatora y'abadepite ese byaba ariyo mpamvu wenda ubona nk'ayo mashyaka agiye ashamikiye kuri FPR cyangwa se ubona n'ibibazo ubona kuko nk'ikibazo twavuze twahere cyangwa transport kimaze imyaka n'imyaniko tuvuga kandi iyo tuzamuye ibyo bibazo baravuga bati dore abanzi b'igihugu abangaba banga igihugu abanga igihugu kandi twe turi kwerekana tuti transport yigaruriwe n'abantu bamwe birukana abandi none wavuga ko abo bantu n'ibyo binyamakuru byose wumvaga biri kuvuga ubu ngubu ibyo twavugaga icyo gihe byaradutukaga twavuze ibyo bibazo bigiye bihari ese kwaba ari uko amatora agiye kwegereza none ngo batangire berekana ko bafite susi cyangwa bafite akantu ko kuba bavuga ibibazo by'abanyarwanda buriya ngira ngo iyo amatora yegereje arabizi neza n'ubundi FPR hari ibyo ikora kugira ngo nyine ishuke abanyarwanda ibereka iti tubafitiye umutima buriya si igitangaza ko ushobora gusanga ejo bavuze bati turi turanamwubakiye mbese bafite ukuntu bagenda bakora iyo amatora yegereje bakaba bagira nk'ikintu bakora muri buri murenge bakajya wenda bakagira nk'abantu babiri bubakira bakagira abantu babiri baha inka muri buri murenge ibyo barabikora ariko bazi neza ko nyuma y'amatora bazabyigaruza bazi neza ko nyuma y'amatora bazongera bakigaruza bya bindi bari batanze ibyo rero ntibisanzwe ngira ngo warabibonye ejo muri ko mwarimu bamwongeje buriya ni kimwe rero nuko kubitangira buriya ejo uzasanga hari ikindi gikorwa bakoze kandi wumvise ko muri kariya kanyongezo nako k'intica ntikize nako kadafite icyo kamaze kuko ibiciro byahise byiyongera n'ubundi ariko hari uwavuze ati rwose mutubwire perezida ko tuzamutora ibyo rero ni muri ubwo buryo rero nyine FPR isanzwe ikora muri ubwo buryo kugira ngo ibashe kureshya abanyarwanda uretse ko nta n'icyo bimaze n'ubundi nta n'impamvu kuko n'ubundi iritora ubundi se ubwo buri FPR
nacyagiye cyo donc ubona amatora yigeze kuba ari efficace hano mu gihugu cy'u Rwanda noneho hakabaho kugurana njye mbyita kugurana amajwi yagomba guhabwa twagira mu gahabwa undi ariko biya byabaye kugurana ntago ariko ariko byagenze bo nuko muguranira nuko muguranira nuko muguranira urumva neza ariko byibuze hariya niyo amatora yagaragaye mu competition ikomeye cyane oya hariya wenda nibwo bwa mbere hari habaye competition nubwo yagiye gukompeta atari atazi ngo birabarwa gute bari bumubarire bari bumubarire ariko kiragiye wabonaga ko nabantu bagendaga niyo kwati turamutora yihuse turamutora ariko nta yandi matora yigeze abaho nta yandi nta yandi matora yigeze abaho ariko nubwo atabayeho bo kubera ko nta wundi muntu batanaga nuko nabyiye no kwisha ngo tora nuko nyine no gutora aho ngo bakweretse birakorohera kubera ko nta n'undi watekereje uri butori koko nta wundi bari gupiganwa babaga bashyizeho mu byukuri ese ubundi tuvuge nk'urugero nko mu matora aheruka ya perezida ni nde raharya muri PSD bohereje nde mukabunane oya muri PSD muri PSD ninde bohereje ariko PSD yohereje umukandida yohereje umukandida ariko bose bose bavamo sahani aya ndumva batarivaye mu barakomeje bakagira bo nanoza na Green Party yohereje umukandida wenda reka tube dukuyemo Green Party si ho nuza giye mora wa undi wavuye mu France ngo yibarinde mpayimana wagiye agasanga intebe zose niwe wagiye gutegura imyanya y'abaza nabo ntibanaze bo aya n'iki kintu abantu bibaza bakavuga bati n'ubundi mu Rwanda amatora yo ntayaba kubera iki kubera ko ujyanye na PYR ujyanye na PSD mu matora yamaze kwemeza ko itegeko nshinga rigomba guhinduka kugira ngo perezida uriho akomeze ko nta wundi ushobora gutora urumva ko ugiye mu matora cyangwa ahubwo ugiye guherekeza abantu n'abibwira nyine ni agakingirizo gusa kugira ngo ni bya bindi byo mbese ni agakingirizo ni ugusimbura ikijuju nyine urumva Ni ya politike y'ikijuju uretse gusa ko babigira inverse mbese bakagira ukuntu babibeshyamo ukuntu bakabihinduramo ukuntu kugira ngo abantu be kubifata gutyo ariko mu by'ukuri ni ikijuju kiriya ntego ni ibintu byo ugenda ubona uwo ari wese agenda abona ariko nyina ngo uri umuprotesiye genda muri 2014 na 2024 birashoboka ko nawe wenda bazagira ubushake bwo gutanga kandidature ariko nyina binahamagaraga abanyepolitike bazabikora ibyo bintu mu by'ukuri ntibazirirwe birushya bapfusha amafaranga y'ubusa ngo barajya kwiyamamaza mu gihe hazaba hatabayeho ibiganiro noneho ngo FPR yemere ko muri iriya myanya muri iriya komisiyo y'amatora ihinduke hajyemo abantu kandi bari egalite tuvuga ngo niba ari PSD mbese abantu yiyamamaje uko bangana kose FPR ibifite umubare ungana niba ari batanu niba ari wenda ari abantu batanu abantu buri shyaka cyangwa se buri mukandida aba afite abantu batanu bitavuga ngo twebwe kuba ko turi mu ishyaka ngo turashyiramo barindwi cyangwa icumi ahubwo buri mukandida aba afite abantu batanu bamuhagarariye ni ukuvuga ngo sisitemu y'amatora yakorwaga ihinduke uburyo yakorwagamo noneho mbese mu kubara amajwi wenda mu byumba by'amatora nta basirikare muzaba mufite baza bahagararira cyangwa abapolisi cyangwa inzego z'ubutegetsi domo njyewe njya nibaza na bano bantu bavuga ko bafite amashyaka ya politike kandi bakavuga ko bari mu myanya y'ubutegetsi ikigaragaza ko mu by'ukuri ari ibipupe biri aho ngaho ntabwo bajya baharanira kugira abaturage mu nzego zo hasi uhereye mu midugudu ndetse no mu masibo ntabwo bajya babiharanira bo bafite ibyo bumvikanye na FPR noneho kuri iki gihe mfite n'amakuru avuga ko ngo buriya hari abantu bajya bava muri FPR bakaba ari aba FPR bakaba bati mwige mugende mwitwe ko muri APSD cyangwa se APR cyangwa se abishyaka abapedi n'iki n'iki noneho mwebwe mujya muri ino myanya noneho bakajya muri iyo myanya bitwa gutyo ariko mu by'ukuri ari FPR ariyo irimo ariyo sasa gusa babihinduriye ko bakwituriye ikitari cyo
ibyo byo ntago byabura kuba kugira ngo babashe gufata ya mashyaka kandi buriya ni nubwo bigira buriya ibaho mu bwoba cyane nibi byose ubona bari kugenda bakora bati umuntu daboro ni uri kwitaranga kuko nk'iyo ugiye kuri radio Rwanda cyaze kunyamakuru igihe tubizi ko ari cyangwa ngo transport ngo yabaye ikibazo ngo bagenzi baheze mu muhanda ntushobora kumva ukuntu ishyaka ari ku butegetsi ari byo riza rikavuga ngo bagenzi baheze ku muhanda riba riri kubibwirana ngo bikemurwe nande bikemurwe nande ahubwo ahantu nyine ari byo abantu bavuga bati ibi bintu bigaragara nk'ikibazo ntibabwira abantu bati ya sisiteme twakoreragamo mbere niyo nziza kandi n'abantu bose nibyo bari gusaba tuyigarure bicyahaga niba ufite amafaranga cyangwa hari umuntu wayaguha uze wigurira imodoka ushyire mu muhanda wese n'umuntu wayaguha dore ushobora kuba warubatse inzu nk'iyi ukavuga uti kube iyi nzu nk'izi nyisonzeramo ntakubera ko nta kazi ngifite reka njye nyigurishe barama miliyoni 20 cyangwa 30 noneho njye ndashobora kubona imodoka ya miliyoni 16 noneho 14 zisigaye noneho ndasigara nzi Rwanda ndagenda nkodesha indi nzu ku ruhande ikiriritse iri hasi noneho njye mu muhanda noneho nyuma y'umwaka nzaba nguze ikibanza nyuma undi mwaka nzaba nubatse inzu cyangwa ugaruka kugura ya yindi urumva ibyo byarashobokaga kera urumva ariko ubu ngubu ni ikibazo icyo gihe urumva ko bizaba bigusayidiye doho uzaba utanze inzu yawe ariko wizeye ko mu myaka ibiri uzayisubiranye kandi ugifite none se ko ari ikibazo arabona aya masosiyete amaze imyaka 9 akora ntamaze imyaka 9 akora none se kumara imyaka 9 akora ubu babuze amafaranga yo kugura izindi modoka ni kagasuzuguro nyine mvuga ni kagasuzuguro mvuga FPR isuzugura abantu ariko urebye n'ukuntu baducunaguza uriyo n'ukuntu baducunaguza gusa ukabura uko ubigenza nyine kera ukabagurira kubera ko nta wundi nyine ubugurire ariko mu by'ukuri batubwiye nabi baduteye umujinya urumva nyuka urumva ntago wagenda ibirometero 20 n'ibirenge urumva uremera nyine ugategereza amasaha 3 ugakora umunsi wose ukagenda ibyo birometero 20 ukabigenda umunsi wose ariko wageze iyo ugomba kujya kuko nibyo kurengwa amafaranga ni ukurengwa amafaranga kandi bayarenzwe igihe kuko urabona ko hari abari baguze imodoka z'amakwasiteri ndetse urabona bakuraho ziriya minibisi babanje kubwira abantu bati ikintu kimugomba gukora ni uko izi modoka zitagifite agaciro hano mu gihugu ziteza mbutiyaje tugeneye imodoka nini abantu barazigura baziguze nabo babangira ko bajya mu muhanda umva babimariye nibyo njya mbwira abanyarwanda ko FPR igaragaza ikibazo ifite ikindi hishe n'ibi ngibi byo kwirwa yivuga y'ubwayo ngo dore ngo umuntu ushonje ngo baturage uri kubwira abaturage ngo barashonje hari minisiteri y'inuza ishinzwe ntekereza niba ishinzwe imibereho y'abaturage ibaho sinzi hari minisiteri ishinzwe ubuzima hari inzego zose inteko yagombye kuba ivuga iti niba kuko ikorera abaturage twabonye abaturage kandi si uriya gusa ngira ngo twaranabibonye tujya tumutanga urugero ni umuntu wacitse ku icumu nawe ari iyo ngiyo icyanguko yagiye kuryama nijoro iyo imvura yaguye ajya mu masashe agasesaramo kugira ngo itamunyagira inzu yaratobaguritse n'ubuzima ubwo ngubwo muri rusange abo bose kandi hari ibigega byagombye no kuba bifasha abo ngabo ntibigeze bigira ariko njyewe buriya hari ibintu ndokundi hari ikintu ubundi nibyo nyambwira ubundi butegetsi bwiza bwirinda ahubwo kugira ngo ibi byo kuvuga ngo nk'ibi ngibi bavuga ngo babaheza agira inka ngo babakiye amazu bageze gute ibi ngibi biba bigaragara ko nta kintu mu by'ukuri abantu bakemura nta kintu ibyo byakemura mu by'ukuri kuvuga ko wubakiye abantu amazu wabahaye inka ibi ngibi nta kintu bishobora gukemura rwose ikifite icyo cyakemura kikabagira icyo cyakemura ni uko wowe nka leta uha ubushobozi abaturage bwo kwikorera ibyo ngibyo ushaka kubakorera kuko ntago bishoboka ntago we leta ushobora gushobora kubakira abaturage bose ntago byashoboka nta n'ubwo ushobora kubasha kugaburira abaturage bose ntushobora no kubaha inka bose ntisho ntibishoboka ikiri ingenzi rero ikiri ngombwa ikiri cyiza ni uko leta igomba gufasha ahubwo abaturage kugira ngo babone uburyo bwo kwikorera ibyo ngibyo bityo nibona uburyo bwo kwikorera ibyo ngibyo ni nabwo koko b'abaturage bazagirira na leta akamaro kuko bazaba kubera uburyo boroherejwe gukorera kwiteza imbere bizatuma bagira n'imbaraga zo guteza imbere igihugu
ariko igihugu ntabwo gishobora gutera imbere abaturage badateye imbere ntabwo icyo bintu bishoboka ibyo FPR ibeshya igimenya ko ibeshya abantu bafite ubwenge ntabwo bishoboka ko ngo igihugu cyateye imbere abaturage basubijwe inyuma gute batateye imbere gute kugira ngo igihugu gitere imbere ni uko abaturage babanze bagatera imbere ubwabo kuko abaturage nubwo azarya agahaga nibwo azagira imbaraga zo gukorera igihugu ubwo azubaka inzu nibwo azabona amafaranga yo ku yo gusura kugira ngo igihugu gitere imbere ariko ntago zaba ngo igihugu cyateye imbere mu gihe hari abantu bishwe n'inzara bashobora gukora kubera inzara ntabwo ibyo bishoboka nyine niyo nanabirebye tugaruka ngo muri gahunda hari igihe uvuga ngo warwanyije wowe na gahunda za leta ngo kuko utanze igitekerezo kuri gira inka ntabwo ushobora kuvuga ngo umuturage azatunga inka ariko ayihawe n'umuyobozi ntabwo ushobora kugira ngo umuyobozi daboro kubera iki abayobozi hari n'abazibaha ngo babanje kubagurira njya mbwira abantu ntitwagiraga politike kera cyane yuko buri muntu wese yahagunda inka bitewe n'uburyo kera twaricaraga tugasabana kubera rwa rukundo no kubera bwa bushobozi abantu babaga bafite kudasabana uyu munsi ntabwo ari kubera ko abantu ari ibisambo ahubwo kudasabana uyu munsi ni ukubera ko nta kintu dufite dusabaniraho urumva neza none ariko kwa gusabana kw'abantu kwatumaga bakundana none kwatuma bakundana nka kwishimye nkavuga nti mwizerwa nguhaye inka ejo nawe ukavuga uti reka njye kwitura uriya muntu ukaza ukanyitura tugahamagara abantu inka nkayishora nkayizana iwawe aho ngaho hakava n'urukundo rukomeye cyane bigatuma abantu mbese bagirirana neza urabyumva kubera n'urwo rukundo rwahabaye ariko ibyo byose byatewe n'iki icya mbere byatewe n'uko turishoboye nshobora kuguhamagara ukaza tukaganira ibiganiro twagiranye bigatuma dukundana byatuma dukundana bigatuma ngira nkubwirandisha kubera ubugabo nkubonye aho nguhaye inka uyu munsi ntabwo bishoboka kubera ko wampaye urwuri ngo cyagiye warandetse ndaragira nawe ubungubu nibyo uzasanga ahantu henshi urabona iyo abantu umuntu iba yaraguhaye inka mwanasangiraga urwuri ariko uzaba n'urwiri ubungubu ntabwo urwiri rwa rwiri bagendaga ati n'inshinge urayikenera ukajya kuyigura kubera iki kubera ko wowe uratunze ngiye si oya FPR yakuye ubumuntu mu bantu FPR yaraje ikura ubumuntu mu bantu uretse n'ibyo ngibyo tugende uko iyo abantu bapfuye wera dusipoze imodoka igonze umuntu cyangwa imodoka irahirimye kera ndagira ngo mbwire ngo iyo twabona iyo imodoka yazaga ari nka kwasiteri cyangwa se ari minibisi iyo ariyo yose cyangwa ari n'ivatiri ikaza imbere yayo hakaba hari imodoka ikoze agisida abantu bose babaga barimo ntawe uyibitegetse nta mu bujandaro muyibitegetse ntacyo y'ubwayo yibwiraga kuvuga ngo bo muvemo abantu babibwiraga bakavamo bakajya gutabara abantu bakomeretse bakabageza he kwa muganga ariko uyu munsi imodoka ishobora kugukubita amaraso akazarinda gushiramo ngo bategereje ngo ambulance bahamagaye runaka ngo bahamagaye ambulance runaka urumva ngo izazigeze rero neza izakugererayo ho urimo kuva amaraso ikazongera kugeza kwa muganga deje uzagerayo amaraso yagushije yakamye hari igihe ngeze kubibona mu gakinjiro ni ukuvuga mu gakinjiro hano ariko ko mu mujyi moto imwe ituruka epfo indi ituruka mu biryogo izindi zituruka mu mujyi sinzi ukuntu zakoze zakubitanyeho iyo gihe twagiye kubona tubona abo zari zihetse bose n'icyo bari kugarama mu muhanda icyo gihe uwo hari abantu baragiye bagaterura nk'umwe akamushyira hariya bamwe basigara baryamye mu muhanda babuze aho ari n'iki noneho ikintu cyambabaje hari imodoka yaje yirukaho kugira ngo ifate nibura abo bantu ngo ibatware bajyane kwa muganga itangira ifata abantu ngo ntibatambaye agapfukamunwa tekereza ibyo bintu kandi abantu bari kureba barimo kugaragurika amaraso ari kumeneka mu muhanda cyane tekereza ibyo bintu wumve n'ibya bindi nyine tuvuga tuti ubu muntu aho kugira ngo ube mu bantu ahubwo hagenda haba iki none igitangaje nyine abo ngabo nizere ko abantu bafataga abantu ngo batambaye agapfukamunwa bari abayobozi n'uyu munsi rero urabona abapolisi bari hariya barahagaze barareba gutyo ukuntu abantu barimo gupfa imodoka zikagenda ati dukenegereje ko ambulance bategereje ko ambulance kugira ngo unanamujyanye ari kwa muganga ambulance itamuzi akamenya batamwakiye ngo ambulance igomba kuza ubu ni umuntu rero FPR yamumaze mu bantu niyo mpamvu buriya FPR nge nibaza ahantu yavuye cyokora ni mu gihe kuko
bavuga ko batemera imana nyamuganiza ahubwo naho ngaho naho bakora biki abantu batazi ko hari ibyo bazabazwa nyuma ya hasi naho bakora biki kabisa abantu batazi ko nyuma y'ibi hari urubanza bakora biki cyane muri twege muri kamera yacu twumva ko hari kiturishije imbaraga kiri hejuru yacu ni ibintu biri muri kamera ni icyo nicyo cyazanye intumwa kwari kugira ngo noneho donc uko kumenya ko hejuru hari ikintu hari imana ifite imbaraga kandi isumba byose nibyo byatumaga abantu bakreye imana abantu bagasenga inka abandi bagasenga amabuye mbese bagasenga bya bintu babona ko ari bita hari abasengaga imisozi bitewe n'uko babona bafite ikintu kirakazi ibyo rero niyo mpamvu hagiye hamanuka intumwa kugira ngo zibereke imana nyakuri ariko ubundi kuba imana yiriho ni ibintu biba mu muntu ntago umuntu agomba kubyigisha n'undi ariko sinzi impamvu rero FPR iba abantu bo muri FPR bari baremwe mu nyamaswa ariko n'inyamaswa ntekereza ko izi ko hari icyayiremye nayitekereza ari nazo arajya abantu nazo zirasenga hari zicaye ahantu hamwe kandi ubona ko zinagira urukundo none se wari wabona nyine uzarebe buryo intare nyine intare ntabwo yirya indi ntare erumva doko indi intare ijya gasha igarya gakwavu igarya mbese iby'imana yayemereye kurya nyine ariko ingona yirya indi ingona yirya indi bavuga turiya muntu ni ingona yari igisambo kubera ko bazi ko ingona yahira byose n'ingurube hano rero nanone urabona abanyarwanda bafite ishyari abanyarwanda urabona ko muri rusange bavuze bati turagoswe ubwo twariho nta kindi kibagose tugoswe na demokarasi urabona muri Kenya harangiye amatora East Africa yagiye amatora meza cyane rwose yagenze neza William Samuel Ruto yatsinze amatora ayatsinze neza rwose ubona ko Kenya bagerageza kugenda bahererekanya ubutegetsi bava mu maboko bava mu maboko kirani ni ikintu cyiza cyane abantu banavuga cyangwa se banashimira Kenya wari wese kuko bihita byerekana yuko ubutegetsi bwa Kenya cyangwa abanyapolitiki yabo cyangwa amashyaka ya Kenya yafashe igihe cyo gutekereza ku baturage kurusha uko atekereza ku muntu cyangwa ku muryango mu gihe hano muri Kenya ngo ni hava mu mwetwa nako hano mu Rwanda ni hava mu mwetwa ashira niyo nke ni nka yaryashyiga ry'inyuma umuntu umwe ngo ni uzayobora umuntu umwe akubiswe n'inkuba bizagenda bite niko bibona niba mwari wumva wayobora ni ikibazo gikomeye ni indwara iri mu banyarwanda yo gucamakazwa ni indwara iri mu banyarwanda yo guhakirizwa ni indwara iri mu banyarwanda yo gufata ubwenge bakabushyira mu gifu ntekereza ko si ukuba ko abanyarwanda baba batabibona kuko barabibona uyu munsi hari abantu bari mu butegetsi bw'u Rwanda uyu munsi bavugaga nk'ibyo mvuze ariko uyu munsi bakaba bari mu butegetsi ni ukuvuga ngo njye mbibara ko bo byavuye no mu gifu bagashyira no muri bushati hose bagapfukamo ubwenge kugira ngo bakunde babone amaramuko ariko nyine iki ni ikibazo kigaragara ko nibaza nanjye mbibaza kenshi ese kuko umuntu ko ari umuntu uwo bavuga ko ari ushoboye deja ko ari ejo bundi imyaka turi kubara 28 turi kubara ategetse kandi mu by'ukuri muri iyo myaka 28 ntabwo ari iyo myaka twavuga ko uyu munsi ari bwo u Rwanda rubaye rwiza nubwo ariko babeshya abantu
ahubwo nirwo mu byukuri nta n'ikindi gihe ubutegetsi bw'u Rwanda bwigeze bo babubi nk'ubu rwabaye mu kangarate vrema ubu ngubu bwa byaraje hari igihe u Rwanda abanyarwanda no kubwa abami zashikuza arahinzwe abantu babaye abagaragu abantu babacakara babandi ariko ntago bigeze bicishwa inzara muri buno buryo ntago bigeze mu byukuri bakorerwa ibyo bakoreragwa nk'ubu ngubu icyo gihe byarabaye byabaye wenda nabyo bitari byiza ariko ubu ngubu byikubye nk'inshuro cumi ubundi mu kindi gihe mu bindi bihe bya Repubulika mu byukuri habayeho ntago twavuga ko habayeho ibyiza wenda ngo tuvuge ngo ariko bya byose hari uburyo byaruse iby'ubwami noneho rero ubu ngubu ibi ngibi byo bije byaje byo bikuraho bya bindi byose noneho bijya inyuma y'ibintu ni ukuri kw'imana nta genge nigeze mbona ubutegetsi bubi nk'ubu ngubu nta n'igihe nigeze numva ubutegetsi bubi ndashaka kuvuga n'igihe nari ntarabaho mu mateka nabwiwe nasomye mu bitabo nta gihe nigeze numva ko u Rwanda rwigeze ruyoborwa nk'uko ruyobowe nta gihe nigeze mbona ko umuntu utarize utazi gusoma no kwandika uri mu yibobo uvuga umenye ko ubutegetsi ari bubi uvuga ati mbega abantu bayoboye nabi umuntu uvuga ati ibintu umuntu nawe ubona nawe bavuga ati ntabwo afite mu mutwe rwose ariko akagira mu mutwe wo gutekereza ati burya ibi bintu ntabwo byoroshye urumva ibi ni ibintu ibi ni ibintu bitoroshye rwose bikomeye cyane mu by'ukuri ubundi ubutegetsi bwashoboraga kuba bubi ariko bikabonwa n'abanyabwenge bikabonwa n'abantu bize ariko uyu munsi nabo abandi bo hasi batize batazi no gusoma no kwandika mu by'ukuri barabibona kubera iki kubera ko barabikubikorerwaho none se umuntu nyine ubu ngubu utize udafite ubushobozi niwe urangura avoka eshanu agira ngo abuze kuremo azungukemo 500 yo kugura wenda ibijumba bibiri nta bya bindi twabonye kuri wa mugabo wenda aboneje kugira ako agenda azajya ahekenyaho ugenda umwumbati ahekenya hanyuma bakabimumenesha turabyukanaho bakabimumenesha bakabyitwarira ngo ntabwo byemewe kandi mu by'ukuri ibyo bitemewe nawe arabikora bimuvunnye ibyo bavuga ko bitemewe nawe abikoze nabo barabona ko kubikora atari byiza ubundi hari ibintu uvuga ngo ntibyemewe ariko ugenda ukavuga ko hari ibyiza bimariye uyu muntu rwose wambwira ko umugore ahetse umwana yikoreye otameroni 10 n'ukuntu ziremereye uwo mugore biramushimije kugenda yikoreye otameroni icyari cyiza si uko ari kubona ibimutunga atikoreye otameroni wowe noneho hamwe n'uko ibyo akora bitamushimishije ariko arabikora kugira ngo abeho noneho bigakubitiraho kumwirukana noneho wowe urabimumenesheje utumye bya bindi yakoraga bya nta kundi nabigenza noneho nabyo urabimutesheje uyu muntu uramura nyine arahita amenya ngo uyu muntu ni mubi turabyuka naho ngo ukore ko ubutegetsi ntabwo uri icyo gihe u Rwanda nk'urwo ntabwo rwigeze rubaho ubundi nk'umuturage nyirizina ku mugani wawe amenya ubundi umuntu amenya inzira ko ari mbi kuko yayigenze kuko yayigenze umuturage amenya ko ubutegetsi ari bubi umuturage ubundi ikintu kiba kimureba ahanini cyane ni bwa burenganzira bwe bw'ibanze kuko ntabwo bazajya kuvuga ngo ngiye guharanira ubutegetsi n'iki keze ubutumwa abanyarwanda ubona ko ari abantu b'imana z'i Rwanda bibereyeho nyine babona ibintu batuwaduye ko twiberaho ariko umuntu nyine niba yicaye akabonaho ko yikoreye ikintu akabona barakimwambuye ejo yajya gutega imodoka agasaha akayibura ejo yajya gucuruza akabona bamujyanye kwa Kabuga akareba ukuntu abantu akareba ukuntu ntakose yakoze ejo noneho ajyanwe kwa Kabuga akaza akamburwa telefoni n'umuntu akamufata akamugeza ku ubutegetsi yasubirayeje agasanga bamurekuye kandi we kwibera gucuruza agataro yashonje agira ngo atiba bamufunze ukwezi cyangwa amezi atatu narabibonye hano umuntu yatanga ubuhamya narabibonaga bivuga ati njyewe ni hano ni epfo hariya ni mu murenge wa noza ndumva hano hafi ya Nyabugogo mwibi bicu uri kuza hano ni ukuvuga ngo avuga ati njyewe nifatiye umuntu yantwaye telefone mushyiriye abanyerondo kugira ngo bari we bahana baravuga ngo zana amafaranga wayatanze
ari nawe wananye arigendera no ngingibyo ni ibintu bikomeye cyane none se urebye twari turi kuyo kintu cy'amatora ibyo byo iki kintu cy'amatora ni ikintu FPR yahagombye kwigaya muri East Africa ndetse ikanareba yuko FPR rero tubivuga nkaho nko kwimika ubwami ntago nkuciye mu ijambo ubundi nabivuze kera ko FPR ni ubwami bwihishe muri Republika ubundi FPR rega nta kintu cyayo cy'ukuri kibaho FPR rwose n'abami ndumva nagira nkubwire ko Kagame ni umwami ariko ubeshya abantu ko ari president system ya cyami ariko babeshya ko ari Republika ariko burya hari n'ama system ya cyami nayo afite demokarasi byibuze abaturage bayo bameze neza kandi bavuga ngo ni abami abangabo rero sinzi icyo bakozemo mu byukuri